kantu gatoya nshaka kubaza, ntabwo umuntu amenya byose. Ngiye ndashaka gucuranga akantu mukambwira iyi ndirimbo iyo ari yo mu minsi iri imbere nkayibaha. Hari indirimbo zimwe na zimwe mba ntazi cyangwa nzi, ariko ikintu nsaba, uwayibona rwose uwaba yizi yayimpa cyangwa akampa nka link nayikuraho, kuko ni indirimbo mba narashatse narayibuze. Uwumva harimo akantu k'indirimbo yabazi yanyandikira kuri email yanjye, cyangwa agashyira muri comment akambwira iyo ndirimbo iyo ari yo, nkayishakisha nkayikora, kuko ni indirimbo nkunda ariko numva nabuze pe, sinzi izina ryayo, ntabwo nyizi, ndifuza kuyimenya hanyuma nkayirepeta nkayikora. Sawa, cao cao, ukomeze mugubwe neza.